Tubaha ikaze makuru yacu y'imikino. Twizere ko mumeze neza cyane kandi subscribe niba ari ubwa mbere ubanye natwe mu kiganiro cy'imikino cya mbere gitangarizwamo breaking news. By'umwihariko abantu mwamaze gukanda subscribe muraba agaciro, nawe utarakanda subscribe turagusaba ngo kanda subscribe ibintu bigende neza cyane. Bayita nyamukandagira mu kibuga kikasa imitutu, bayita Murera isaro ry'i Nyanza. Ayo makipe yombi turayafite hano ku meza, tugiye kuyaganiraho, tuyasesengure, ibintu bigende neza cyane. Ndasaba abafana b'impande zombi rwose nimuze muduhe ibitekerezo. Tugiye kureba ese Rayon Sport izaba ikomeye kurusha APR cyangwa se APR izaba ikomeye. Hari amakuru namaze kumenya yuko ikipe ya Rayon Sport na APR zigiye gukora icyo bita transfer z'imiriro. Buri kipe ngo igomba kuba ifite umwata kuryana. Sinzi ayo makuru hano nayumvishe, ndaje nyabasangizaho gake, ariko mureke tubanze tumanukire muri zandani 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 muri epi nyamukandagira mu kibuga kikarasa imitutu. Uwo mukinnyi muramubona, nimero 6 rwose mu mugongo, bamwita Ali Krimp Ganda. Ayaya, uyu mukinnyi ni umunya Faso. Nyuma y'uko ikipe ya APR ihiriwe n'isoko ryo muri Burkina Faso ikureba rutahizamu wayo Cheick Djibril Ouattara, umwe mu bakinnyi beza cyane bagaragaje urwego ruri hejuru muri shampiyona y'u Rwanda, nyamukandagira mu kibuga kikarasa imitutu yongeye kwerekeza amaso mu gihugu cya Burkina Faso nyuma y'uko Cheick Djibril Ouattara arangiye ikipe ya APR ko mu kademi bita ngo ni Blukibo FC Talent, Blukibo Talent FC. Iyo ni ekipe ariko ifite na academy. Hari umusore w'imyaka 18 y'amavuko, nyuma y'uko ikipe yabo itwaye igikombe cya shampiyona y'icyiciro cya kabiri muri Burkina Faso. Burkina Faso buriya hari ikintu umaze kubonayo, bafiteyo ngo ligue ikomeye cyane, amakipe uriya na Cheick Djibril Ouattara ava muri Burkina Faso yerekeza muri Wydad yavuye mu cyiciro cya kabiri rwose. Ngo ari umusore uyu mutaramu muri kubona Ali, akazina Ali niko nakunzemo cyane. Imyaka ye 19 rwose niyo afite y'amavuko, akina nimero 6 ngo iryoshye, igororotse, igenda rwose. Nk'uko ibitangazamakuru byari mu gihugu cya Burkina Faso bibyandika, bitangaza ko uyu musore ari umwe mu bahamagawe mu ikipe y'igihugu uyu mwaka mu mikino y'inshuti iri gukina. Mu mukino w'inshuti baherutse gukina na Zimbabwe yarahabaye rwose uyu mutaramu wita Ali kuri nimero 6 igororotse. Kandi murabizi ko Burkina Faso ari kimwe mu bihugu nubwo bidakomeye cyane muri uyu mupira wa Afurika, ariko nacyo kirakanyakanya, kiragerageza rwose, ibintu bikagenda bimera neza cyane, ibintu bigakomeza kugenda biba umutekano muri nyamukandagira mu kibuga kikarasa imitoto rwose igomba kuwumanura uyu mutaramu, mu gihe rwose ngo ibiganiro byatangiye ku munsi wo kuwa kabiri. Ibiganiro byaratangiye hagati ya APR n'uyu mutaramu, ariko akantu kari kwamo k'imbogamizi nabonye ni kamwe, nuko umutaramu bita Sheikh Djibril Ouattara yababwiye ko uyu mutaramu ngo nta kipe cyane, sorry, yasoje amasezerano mu ikipe, ariko bagiye basanga aracyabafitiye amasezerano y'amezi 6. APR yumvaga igiye gutoragura impano y'ubuntu, ariko basanga uyu mutaramu bita Ali Munyaburkina Faso rwose imyaka 19, basanga afite amasezerano y'imyaka 5 muri Burkina B Center FC. Uyu mukinnyi yenda ka kuko wenda yaba azanywe n'umutaramu wita Sheikh Djibril Ouattara agize ibyo afasha ikipe ya APR, wenda reka twizere ko yaba ari umukinnyi mwiza cyane, nk'uko ibitangazamakuru nabonye bibyandika bivuga ko ari umwe mu bakinnyi bakiri bato batanga icyizere ku myaka 19 kuba wajya mu ikipe y'igihugu. Nanone aho ngaho wenda niho hantu numvishe nkavuga ati aha ngaha ushobora gusanga ari umukinnyi muzima cyane. Imyaka 19 kuba uri gutangira gukina ikipe y'igihugu unabanzamo, aho ngaho rwose uba ufite impano igaragarira amaso. Hano mu Rwanda ndakeka mu bakinnyi bose bakinira Amavubi ntawe ufite imyaka 19 ufite ubushobozi bwo kuba yajya mu kibuga ngo abanzemo rwose. Urumva ko ni umukinnyi mwiza cyane. Ikipe ya APR iramutse umubonye yabibonye umukinnyi mwiza cyane kandi wagenda yifasha mu mikino imwe n'imwe ikipe ya Nyamukandagira mu kibuga kikarasa imitutu igomba gukina, by'umwihariko imikino nyafurika. Ariko abantu benshi none bakavuga bati uyu mutaramu ntabwo wamuzana umujyanye mu mikino nyafurika, ariko umukinnyi ukinira ikipe y'igihugu aba ari urundi rwego, aba ari urundi rwego. Kandi biriya bihugu bya West Africa birimo abakinnyi beza bafite impano bakiri bato. Ubwo ni ukubihanga amaso tukareba uburyo bimeze, niba Nyamukandagira mu kibuga kikarasa imitutu igomba kumuzana. Ariko uyu mutaramu ngo nibyanga ikipe ya APR igomba kwerekeza mu gihugu cya Togo. Muri Togo hari aba agent bo muri Togo ba hano mu Rwanda, abantu mubazi ndabasuhuje cyane. Hari abantu bazi rwose, nzi ko ni bamwe mu agent bazwi cyane, kuko ni aba agent barenga bane, aho ahantu hose baba baragendana rwose, ni inshuti cyane. Umwe muri bo rero nigeze kumwandikira namazi se ikipe ya APR ntago yigeze ibaza wenda abakinnyi muri company yanyu ya agent? Arambwira ati: "Rwose ibyo ngibyo biragoye cyane." Ndabaza se nta dusamusamu cyangwa se nta nkuru mwumva wenda abakinnyi ikipe ya APR yaba yifuza muri Togo? Barambwira bati mu cyumweru gishize ngo ikipe ya APR yapangaga kohereza abantu muri Togo, ariko baza gukomwa mu nkokora nuko indege yagombaga kwerekezayo bagiye gutekereza indege yagiye, basanga nyamukandagira mu kibuga kikarasa imitutu, ihita isubika urugendo rwo kwerekeza muri Togo, ariko ikajya ikoresha noneho iya kure, ikajya ikoresha nyine ifata abagenti bari muri Burkina Faso, ikajya ibahamagara video call, bakaganira, bakabereka hoteli icumbitsemo abakinnyi b'ikipe y'igihugu ya Togo, bakababwira bati: "Umutaramu tubatumye nguriya," bakabereka, bakababwira ati: "Rwose twagiranye ibiganiro na." Ariko akandi kantu none mbonyemo k'imbogamizi ni uko ikipe ya APR yashatse abakinnyi mu gihe kibi, iri gushaka abakinnyi mu gihe kibi, abenshi iri kubasanga mu makipe yabo y'ibihugu, ibiganiro bigatinda. Buriya ntimubone ikipe ya APR idatangira gutangaza bamwe mu bakinnyi, ni uko ibiganiro biba biri gutinda, kuko bamwe baba bakiri mu makipe yabo y'ibihugu, abandi bari mu biruhuko. Rwose ugasanga ibiganiro biri kugenda bigorana cyane, ariko ikipe ya APR iri kubikurikiranira hafi kugira ngo irebe uburyo yagenda isoza zimwe muri deal z'abakinnyi igomba kuba yibikaho rwose uyu mwaka wa 2025 2026 wa shampiyona, ndetse n'imikino nyafurika ya CAF Champions League iyi kipe ya nyamukandagira mu kibuga kikarasa imitutu igomba gukina, ikareba uburyo yakitwara neza, kuko umwaka wa mbere byaranze, uwa kabiri biranga, n'uwa gatatu byanze byaba ari ibintu rwose, byaba ari ibintu bitari byiza cyane, bitagaragara neza cyane, nk'uko ibitangazamakuru byagiye bigaruka. Rayon Sport rwabuze igice. Rayon Sport ibintu byakomeye cyane muri Rayon Sport. Rayon Sport ubuyobozi buri kwisubiranamo. Rayon Sport habuze ugura abakinnyi. Abafana ba Rayon Sport ubwoba ni bwinshi nyuma y'uko ikipe yabo irimo gusigana cyangwa se agasigane. Bamwe bavuga bati nta mafaranga ari yo kugura abakinnyi, abandi bakavuga bati: "Njye ntago nabaguriza se nzungukira hehe?" Ibyo byose ndaje mbigaruke mu kindi kiganiro, kuko ikiganiro ndabona kibaye kirekire kandi mashaka ngo mumenye amakuru muhita mwikomereza imirimo yanyu kugira ngo ibintu bigende neza cyane. Fashe umwanya mushimire buri wese warebye ikiganiro akaba kirangije. Muraba agaciro kandi ndabakunda, mbahoza ku mutima. Iyi channel twiyemeje kujya tubagezaho amakuru azira ibihuha.